ko nabonye mbona uruzi ruza ngiye kumufata arancika, ariko ndavuga ngo menya ari uko maze iminsi mbitekereza, ariko yaragiye. Hari kuwa mbere mu kirengarenga ubwo wigabaga ngo utaramira uwera wari mu byicaro bye byera, abona ko kwiriye kumusanga wera niko kuguhamagarira hera. Wari muri kutubereye intangarugero umukunzi, none ugiye budasumbwa umukunzi wawe gutuza heza. Turavuga ibigwi byawe ntore ya Yesu, usariwe igihe abona ko ari iki gihe twebwe twabonaga kituri hafi, ariko nyir'umuringa barahasesekaye, dutega amaboko kuko nta gisibye. Wari umukunzi wa benshi ibyo turabizi, wadukundaga uruzira uburyarya, nta rumamo rwakuranze muri twe twese, n'ikimenyimenyi wakoze iby'ubutwari, abaraha duhamya turi benshi. Mama kubera ko yabaga kure yacu, fofo yabaye mama aho atarari, yarampangayikiraga akamenya niba nariye cyangwa ntariye, mu bushobozi buke yari afite akanyitaho. Yabaye hafi yanjye kuko njya no kubyaraniwe twari turi kumwe. Muri makeya Mana wo mu ijuru mwakire. Nge mbuze mukuru wanjye, mbuze umubyeyi, korari yanjye irabizi. Yarabanje atubwiye ati mwegekeho. Turi mu isoko arakinga, ntitwari tuzi ko ari umurokore, ariko aratubwira ati nashaka kubabwirira ibanga ryanyu, korari yanyu irimo umugeni, mugende musenga iminsi 2. Iyo dutekereje ubuzima bwe uko twabanye, twumvaga tutamurekura. Alfonsina umukobwa uzi kwihangana, Alfonsina umukobwa uzi kwiyegeranya ku buryo abantu batapfa kumenya ibintu bye, ugira ibanga ryaba iry'ubuzima bwe, ryaba iry'umurimo w'Imana, ukabona agira ibihe byo gufata no gusenga kugira ngo umurimo w'Imana ugende neza. Igihe kimwe tugiye mu ivugabutumwa mu igorero rya Nyarugenge, Imana yaratubwiye ngo umugeni aratashye. Twese kuko twambaye umubiri dutekereza nk'abantu, uhita ubishyira ku wundi muntu ngo ubwo ni runaka, ariko Imana yo ibifite ibanga ryayo. Ndetse iranatubwira ngo ntimuzanasenge ngo agaruke. Ndababwira ngo buri wese akwiye kubera amaso ubugingo bwe. Ivuga rimwe ndetse iza kongera kudusanga twakoze amasengesho twaraye hariya mu cyumba cy'amasengesho, iratubwira ngo umugeni ndamwejeje kandi aratashye. Mbabwiza ukuri rero, mwebwe mutamenye uko byagenze, dore yafatiwe aha ku Ruhimbi ndi aririmba mu iteraniro aha rwose kw'iyi mirongo, dore aririmba. Korari yaje kuririmba mu materaniro ya nimugoroba, ngo agira iserera, arangije indirimbo ya mbere arimuka ajya guhagarara hafi y'uriya musaraba, ahageze imbaraga ziba nkeya aramanuka aragwa, naha bamuteruye bamujyana kwa muganga. Uyu rero ni umukozi w'Imana, uyu ni umukozi w'Imana. Uretse ko ari Imana nubwo yabagewe, sinakwirengagiza ishyaka n'urukundo n'umuhati tuzi bya Alfonsina. Alfonsina nagenda aruhuke, Imana imutegekera abamarayika bamwakire bamugeze mu gituza cya Aburahamu. Natwe tuzarwana intambara nziza, igihe nikigera ikadusarura, tuzabonane mu gihugu cyo mu ijuru. Umukwe arahamagara, uwumva ijwi rye wese niyitabe. Tunezerwe twishime tuyihimbaze, kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye, umugeni we akaba yiteguye.
uyu munsi ifatanije n'umuryango, ifatanije n'itorero kubabara cyane. Yari umuhwituzi mukuru muri iriya korari. Rero katuye yakire bahaguruke badusuhuze. Gatatu. Amen. Yesu abaha umugisha. Twakire korari Goferu, ni korari iririmba muri Nibature. Alphonsine imyaka y'ubuzima bwose yaririmbaga kuva ku itariki ya mbere kugeza ku ya 31. Turi kumwe n'abadiyakoni bo mu Gatenga n'abagize inama mpuzabikorwa babanye natwe mw'uyu muhango muri iri teraniro, nabo reka badusuhuze. Gatatu. Amen. Murakoze cyane. Turi kumwe n'abayobozi dufatanije umurimo w'Imana hano mu Gatenga. Aka kantu karasa n'agakingirije aho mbareba, ariko ndamureba mwarimu Donata, arahari mwarimu kazi Yvonne, arahari mwarimu Alice. Mujyejuru mudusuhuze. Mudusuhuze. Gatatu. Bari ababyeyi bombi dufatanije umurimo w'Imana hano, ni ba mwarimu nanjye nk'abapasiteri. Hanyuma twagize abakozi b'Imana benshi baje kudushyigikira. Turi kumwe n'umushumba w'itorero rya Kigarama muri paruwasi ya Gatenga, nadusuhuze Pasiteri Starato. Turi kumwe n'umushumba w'itorero rya Nyakabanda muri paruwasi ya Muhima, nadusuhuze. Turi kumwe n'umushumba Mutwa Samsoni, umubyeyi wacu, nadusuhuze. Turi kumwe n'umushumba Shadrake, umubyeyi wacu, nadusuhuze. Turi kumwe na pasiteri akaba na anko wa Alphonsine, nadusuhuze. Hanyuma dufite abashyitsi baturutse ku Gasave barimo mwarimu ndamureba hariya. Hari n'abandi bagiye baza bo ntamenya amazina. Abakozi b'Imana bicaye hariya mwese muhaguruke mudusuhuze. Amen. Imana ibaha umugisha. Aba bose batewe iteka no kuza kudufata mu mugongo no kutubwira ngo dukomere, kandi nabo turabakomeje, twese dukomerane. Ndibwira ko nta cyiciro nsize ntakiriye. Mwese mwiyumvemo ikaze mu nzu y'Imana hano mu Gatenga, kandi mukomere mukomejwe n'Imana igira ihumure ryose. Ibampera ihumure, ibagirire neza. Murakoze cyane. Reka mwarimu akomeze. Arakoze mushumba gutanga ikaze no kwihanganisha imiryango. Imana imuhereze umugisha. Katwegereze abaririmbyi. Twakiriye korari Nyota Alfajiri ihimbaza Imana, ndetse na korari Goferu bahimbaza Imana. Imana ibahereze umugisha. Karibu. Tuzaba kuri ya ngoma, tuzaba kuri ya ngoma, imibabaro ishize. Tuzaba kuri ya ngoma, tuzaba kuri ya ngoma, tuzaba kuri ya ngoma, imibabaro ishize. Tuzaba kuri ya ngoma, tuzaba kuri ya ngoma, tuzaba kuri
ndareba za nkovu zo mu biganza no mu birenge, nzamubaza nti mwami we, iki cyatumye unkunda bigeze aha, nzamubona umwami wanjye, nzabona abera bose barangije urugendo hano mu isi, harimo na Ruvutsi na nawe nzamubona, sinzongera gutandukanywa nabo, tuzabana hamwe n'Imana, kandi nzabona umwami wanjye, nzamubona, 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 yeah, nzamubona, nzamubona, nzamubona Yesu, ay, nzamubona, nzamubona, nzamubona Yesu, oh, nzamubona, nzamubona, tuzabana nawe mwami Mana, mu birori byiza wateguye, mu birori byiza wateguye, tuzabana nawe mwami Mana, tuzabana nawe mwami Mana, tuzabana nawe mwami Mana, mu birori byiza wateguye, mu birori byiza wateguye, tuzabana nawe mwami Mana, tuzabana nawe mwami Mana, tuzabana nawe mwami Mana, oh mu birori byiza wateguye, oh mu birori byiza wateguye, tuzabana nawe mwami Mana. Katwinjire mu wundi mwanya mwiza kwakira ijambo ry'Imana. Twakiriye Mushumba Viateri wa Nyakabanda azasengere umwigisha wacu, batera intambwe baze twakira ijambo ry'Imana. Imana ikomeze kubahumuriza no kubakomeza umutima.
Dusenge Imana. Mana data wa twese uri mu ijuru ushobora byose, turagushimiye ko ari we Mana yabanje kubaho nawe uzaheruka, niwe waremye umuntu kandi umurema mu ishusho yawe, umuha igihe cyo kubaho muri iyi si. Muri ubwo buryo turi hano duherekeje mujakazi wawe wamuhaye igihe cyo kubaho, uyu munsi ushima kumwisubiza kugira ngo azaruhukire mu gituza cyawe. Komeza rero ubane natwe abamuherekeje, ubane n'umuryango wa bugufi, ubane n'itorero, kandi buri wese komeze kumwigisha ko muri iyi si turi abashyitsi, ko aho waduteguriye ariho twese tuzajya tukabana nawe iteka, aho tazongera kubabara no gupfusha. Bana rero n'umukozi wawe ugiye kutugabura ijambo ryawe, ijambo ryawe rijya rihumuriza, ijambo ryawe rikarema ibyiringiro. Reka rero umukoreshe nk'igikoresho cyawe, kandi ijambo agiye kutubwira rize ryurura imitima ibabaye, kandi ryigishe buri wese gutunganya ingeso ze, kugira ngo natwe tuzabane nawe mu bwami bwawe. Urakoze kugiye kubana nawe, kandi natwe ukabana natwe, mu izina ryera rya Yesu, amen. Yesu ashimwe. Uyu muyobozi wa gahunda agize neza n'umaze gusenga. Niba hari umunsi uba ukomeye kuwuvugamo amagambo y'Imana no kubona icyo tubwira abantu ngo bakomereremo, n'uyu nguyu. Ariko hari umuririmbyi ngira ngo ndirimbe igitero kimwe mwaririmbye mu kanya, aravuga ngo nungenza utyo mwami, urupfu ruzanyinjiza aho batagipfa. Hanyuma aravuga ngo kandi nibwo nzakumenya mukunzi mukiza, niratira imbere yawe ko tuzahorana. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma ubwo nicyo mpereyeho. Nungenza utyo mwami, umwuka nuhera, urupfu ruzanyinjiza aho batagipfa, nibwo nzakumenya mukunzi mukiza, niratira imbere yawe ko tuzahorana. Amen. Dusome ijambo ry'Imana, ibyahishuwe igice cya 20 uhereye ku murongo wa 7 ngeze ku wa 14. Irasa naho ari myinshi ariko numvise nayisoma yose. Turaza kuvuga ku ya ngombwa muri iyi mirongo, ariko ndagira ngo mbabwire ko rwose uyu munsi dufite imitima ishenjaguwe no kubura uwacu, ariko kandi nasanze korali Inyota ya Rufajiri baririmba ngo umugeni aratashye. Yego, umugeni rero byanze bikunze azataha, nabyanga nabyemera. Reka mvuge jyewe igihe kizagera nurira igare rinjyane, kandi rizanjyana sindizi. Ntabwo nzi niba ari accident, ntabwo nzi niba nzarwara nkaremba mukabanza mukansura, ntabwo nzi niba ejo ndi kuri Yerika umuntu yanyeretse ifoto y'umwana w'umusore arambwira ngo yafashwe saa 4 za mu gitondo, ngo arababwira ngo mu nda harandiye, bamujyana kuri centre de santé. Hanyuma bahageze yakomeza aremba, bamujyana kwa muganga, apfa atarabona umuganga umwakira. Umusore mutoya w'imyaka itaragera kuri 25, urangije kaminuza, utarashaka, utarakorera akazi ngo abone ku mafaranga, warushye waraye amajoro menshi, yuriye igare rye yagiye. Nanjye burya nzagenda, nawe burya uzagenda, amagara azatujyana ntituyazi. Icyakora nimba mbasize muzamperekeze neza, nawe nubanza tuzaguherekeza nk'umukozi w'Imana, nk'uko tuje guherekeza Alphonsine umukozi w'Imana. Kandi
ndagira ngo mbabwire ngo ubu tuba tubabaye hano ariko mu ijuru ngo bakingura amarembo bishimye bakavuga ngo intwari iratashye ngo nimukingure aratabarutse intwari y'umwami araje hanyuma ngo bakamwakira n'ibyishimo. Niyo mpamvu muzabona abantu b'Imana bakoreye Imana rimwe na rimwe bataha bamwenyura, burya ngo Imana ikingura kare bakabona icyerekezo cyaho bagana kandi ntibaba bifuza kugaruka, ahubwo baba babona amaboko abakira, bakabona igitaramo cyo mu ijuru n'izindi ntwari zo kwizera zagezeyo ngo zirambuye amaboko zivuga ngo intwari iratabarutse, ngo naze yarwanye intambara nziza, naze aruhuke, naze tuma umunezero utazarangira. Hanyuma rero aho hantu twebwe ab'inaha dusigara n'umubabaro kubera ko uwo muntu aduvuyemo ibyo yari atumariye, ibyo yakoraga mu murimo w'Imana, icyo yari amariye umuryango, umubabaro bari mwinshi, ariko abiyo ngiyo bavuga ngo intwari y'umwami iratabarutse. Rero nagira ngo mbabwire ko burya amaherezo tuzagenda, ariko icyama nkazagenda nk'abakiranutsi, ko biravuga ngo hahirwa bapfa bapfiriye mu mwami, hanyuma ikongeraho ngo yego ngo baruhuke, ngo kandi imirimo yabo myiza ngo igenda ibaherekeje. Nyota ya Rufajiri Alphonsine imirimo ye yarangiye, ubu hababaje iby'abasigaye. Mbabwiza ukuri rero, mwebwe mutamenye uko byagenze, dore yafatiwe aha ku Ruhimbi ndi aririmba mu iteraniro aha rwose kw'iyi mirongo dora aririmba. Korari yaje kuririmba mu materaniro ya nimugoroba, ngo agira iserera arangije indirimbo ya mbere arimuka ajya guhagarara hafi y'uriya musaraba, ahageze imbaraga ziba nkeya aramanuka aragwa, naha bamuteruye bamujyana kwa muganga. Uyu rero ni umukozi w'Imana, uyu ni umukozi w'Imana, uretse ko ari Imana nubwo yabagewe sinayakwirengagiza ishyaka n'urukundo n'umuhati tuzi bya Alphonsine ngo abure ubugingo, oya ntibikunda. Alphonsine nagenda aruhuke, Imana imutegekera abamarayika bamwakire bamugeze mu gituza cya Aburahamu, natwe tuzarwana intambara nziza, igihe nikigera ikadusarura tuzabonane mu gihugu cyo mu ijuru. Murakoze cyane kubwo kwakira ubutumwa bwiza, Imana ibaha umugisha kandi namushumba yisamu umugisha. Reka rero twinjire mu wundi mwanya, twakire Manuel kugira ngo adufashe twumve ubuhamya bwa Alphonsine bwa nyuma. Reka rero tumusabe kugira ngo yigire hano hafi adufashe ku bantu bashaka kuvuga kuri Alphonsine. Imana ikomeze kubakomeza. Mwongeye kwirirwa, reka dukomeze kwihangana kandi nanone umushumba wacu Imana imuha umugisha. Tugeze mu kanya rero ko kuvuga ku mateka ya mushiki wacu, ntabwo biba byoroshye, dufite umwanya utari munini, iminota isigaye kuyijera ntabwo byoroshye, ariko kandi twifuzaga gukoramo ibintu nka bitatu, harimo gutanga ubuhamya n'ibindi bikorwa nka bibiri byo gusoza turi gukore. Haba rero nifuza ko abantu tugiye guhamagara baza kudufasha, iminota tubaha ntibaze kuyirenza, kugira ngo byose bigende neza muri gahunda. Imana iduhane umugisha. Haleluya, haleluya. Alphonsine Imana yamukunze kuturusha, yagiye, imitima yacu irababaye, ariko kandi ntabwo tubabaye nk'abadafite ibyiringiro, kuko tuzi neza yuko yamaze kujya mu bwami, ubwo dusiganirwa twebwe twese. Niyo mpamvu tutagira isoni zo kuvuga ngo haleluya, niyo mpamvu tutagira isoni zo kuririmba, niyo mpamvu tutagira isoni zo kwishima, tukishimira mu mwami ko Kristo yatwaye umugeni we. Amen. Kandi ibyiringiro tuba tubifite, cyane cyane abasenga Imana, kuko akenshi ni nako ijambo ry'Imana rivuga, ntabwo tujya dutungurwa, nubwo rimwe na rimwe dutungurwa n'ugiye, ariko amakuru y'umugeni yo tuba tuyafite. Imana iduhana umugisha. Reka rero nakire
presidente wa korali inyota ya Rufajiri ansange hano muhe iminota nk'itatu. Muraza kwihangana dukoresha iminota mikeya. Arakurikirana na perezida wa korali Goferu nawe akoresha iminota itatu. Presidente wa Rufajiri kuko ari ubwa mbere agiye kuvuga reka muhe 5, hanyuma perezida wa Goferu arakoresha iminota 3, abandi ndababwira. Imana ibahe umugisha. Yesu ashimwe. Kubona imbaraga zivuga muri uyu mwanya ntago byoroshye, birakomeye. Ariko iyi korali nayo igeze kuva nyigiyemo hashize imyaka 15, niyo mazemo muri iyi korali. Nasanzemo Alfonsina akoramo umurimo w'Imana. Mu gihe twamaranye ntaraba perezida, yabaye umukobwa utabonana imico abandi bakobwa bafite. Ntabwo yigeze agorana. Aho mariye kuba presidente w'iriya korali inyota ya Rufajiri, Alfonsina twibaza ukuntu tuzabona undi mukobwa nkawe muri iriya korali. Niyo bamenyaga imikeka dusengeraho, niyo bamenyaga abarwayi bacu bo muri korali, ibintu byinshi byo muri korali niyo babimenyaga. Alfonsina nk'uko mushumba bivuze ati akunda guhagarara aha. Mu myaka yose twamaranye, Alfonsina akunda kuba mu nzu y'Imana. Yabaye mu nzu y'Imana, ntago twigeze tumubona ari hanze y'urusengero. Twagiye tuyobora abakobwa benshi batandukanye, ariko twari twarayobewe uko ateye. Imbaraga yagiraga nta wundi mukobwa turazibonana. Uretse n'umukobwa muri iyi korali, nta mumama turabonana imbaraga nk'iza Alfonsina mu murimo w'Imana. Amakorali menshi hano mu Gatenga arabizi, yabaga yatumiye andi makorali yaje gukora umurimo w'Imana hano, wenda ari burare. Alfonsina akaza mu nzu y'Imana, akaza mu rusengero mbere y'uko iyo korali ihagera. Yahavaga nyuma korali zitashye. Yahetse abana b'abaririmbyi kugira ngo babone uko bakora umurimo w'Imana. Yakoze imirimo myinshi ya Alfonsina, ntago mu minota 5 bampaye ntago wabasha kuyivuga. Nubwo yaba 10, nubwo bampa 20, ibyo nzi kuri Alfonsina ntabwo twabasha kubivuga kuko nta mwanya wabyo twabona. Ariko iriya korali imvugiraho neza ikabangubwaje kutubwira ngo duhine ivi. Igihe kimwe tugiye mu ivugabutumwa mu igorero rya Nyarugenge, Imana yaratubwiye ngo umugeni aratashye. Twese kuko twambaye umubiri dutekereza nk'abantu, uhita ubishyira ku wundi muntu ngo ubwo ni runaka, ariko Imana yo ibifite ibanga ryayo. Ndetse iranatubwira ngo ntimuzanasenge ngo agaruke. Ndababwira ngo buri wese akwiye kubera amaso ubugingo bwe. Ivuga rimwe, ndetse iza kongera kudusanga twakoze amasengesho twaraye hariya mu cyumba cy'amasengesho. Iratubwira ngo umugeni ndamwejeje kandi aratashye. Umuntu wese akareba undi, ukareba undi hariya. Ariko igihe kimwe Alfonsina ashima Imana kubwo ababyeyi bacu bari babyaye muri korali. Arangije ndamubwira nti usigare ndagushaka tuganire. Angezeho arambwira ati mbabare ntumbwire ibyo gutwita, bambwiye ko hano ibintu bitari byiza. Ntumbwire gutwita kandi ntumbwire urupfu. Numva ibyo nashakaga kumubwira mbuze imbaraga zibivuga. Nigendere tuzaganira. Ati twaganira bwose waganirije umudamu wa nta Rwanda. Uganiriza uwaridirije wacu umubwira iby'inda yakuwe mu nzu y'Imana n'inda kuko yakoze ibyaha. Uganirije uriya mubyeyi uranamusanga uramubwira ngo nasenga Imana atandukane n'abana be. Ati uko yatandukanye nabo twarakubonye, ntuzampanurire umbabarire tubane muri itorero ariko ntuzampanurire. Ntacyo basi
ambara imbaraga wegera Imana. Ati ubwo ugiye kuvuga iby'urupfu ntabyo mvuga. Twakomeje kubana nawe rero kugira ngo ntaza kuvuga byinshi. Akimara kwinjira mu burwayi, korari Inyota yarufashije ntabwo yamuvuye iruhande n'isaha cyangwa umunota, kuko ririya vuriro ya CHK ni irya gatatu ryamwakiriye, ariko nabwo ntabwo twamuvuyeho, kuko njya mugeraho bwa mbere nasanze ari muri koma, ndwana intambara yo guhura na dogiteri sinamubona, ariko nsubirayo. Nsubiyeho ndamubona, ndamubwira muganga unyemerere tuganire, uri muganga ariko ntabwo uri Imana, dufashe utubwire amakuru ya Rufonsina. Ati ni makeya, ati muri iyi nzu ureba abantu barimo, Rufonsina niwe urembye kurusha abandi. Ese dukora iki? Ati ntacyo gukora gihari, kuko ibikenewe byose twabikoze. Hanyuma se ko watumye umuti biri bugende gute? Abantu baraye ijoro ryose bashaka uwo muti, bawogejeje kwa CHK nka saa 10, ariko aratubwira ati niwo kugira ngo tureke ko twashitura umutima, atari ko twamuteye ibyakunda. Ndasohoka turongera turamuga, numva sinyuzwe. Arangije arambwira ati ariko ubwo ntago mwasenze Imana? Twarasenze. None se nta banga mufite? Numva ndekeye kongera kumuvugisha, nongera gusubiraho kuwa gatandatu, ndagenda ndongera nshaka dogiteri. Ati Rufonsina ageze afite amahirwe 10% yo kugira ngo abeho. Twebwe twakoze nk'abaganga, ariko nta kindi kintu dufite cyo gukora. Navuye CHK numva mfite umubabaro mwinshi, mpitira hano ku rusengero, mfata igaburo. Mpaka maze gufata igaburo ncunganwa na mushumba, mugeza muri ofisi yiwe, ndambwa ntako mwasengeye Rufonsina. Bigeze ku cyumweru mbwira abaririmbyi nti mureke kurya, mureke dusenge Imana, dusengere Rufonsina. Niba nataha, nubwo Imana yabivuze, ariko atahe neza. Twavuye hano mu rusengero tujya mu cyumba cyacu, dufata uwo mwanya turasenga. Tukigera mu rugo bati Rufonsina birarangiye. Twahise tujyayo, korari yose yari iriyo, dusanga Rufonsina yarangije urugendo rwe. Ariko muri make ngira ngo n'abaririmbyi barabizi ko nubwo Imana ikora ibyayo, ariko twe nta mukobwa tuzabona ahari uzahagarara mu cyuho cya Rufonsina. Agiye tukimukeneye, ariko Imana yamukunze kuturusha. Imana muhiruhuko ridashira. Rakoze umuyobozi wa korari Inyota ya Rufajiri yakagombye kuba Ambroise yageze hano. Namara gutangira kuvuga ndaza gusaba abantu bose barwaje Rufonsina, baba abo muri korari Inyota ya Rufajiri, baba n'abana b'abakobwa bo muri famiye twari kumwe, bose baze kuba bari hano kugira ngo twihutishe. Kansabe komite ya korari Goferi baze hano, hanyuma nsabe na korari Goferi ihaguruke ihagarare aho iri. Mwiriwe neza. Maze iminsi mvuga ku buzima bwa Rufonsina, iminsi 3 yose, ariko Rufonsina ntabwo warambirwa kumuvuga, kuko ubu ngubu nibwo twibutse ko yabaye intwarane kuturusha. Hari igihe umuntu aba ari umuyobozi akaba ayoboye korari, ariko atari uko ari we ntwari kurusha abayoboye. Rufonsina twibutse imirimo ye, twumva twebwe turi abanyantege nkeya cyane.
iyo dutekereje ubuzima bwe uko twabanye twumvaga tutamurekura. Alfonsina umukobwa uzi kwihangana, Alfonsina umukobwa uzi kwiyegeranya ku buryo abantu batapfa kumenya ibintu bye, ugira ibanga ryaba iry'ubuzima bwe ryaba iry'umurimo w'Imana, ukabona agira ibihe byo gufata no gusenga kugira ngo umurimo w'Imana ugende neza. Akavunika, wareba ibyo akora ntubitekereze neza. Ubuzima bwe bwaducanze. Alfonsina yari umukobwa uzi kwihangana. Mu murimo w'Imana twagiye tubona ukuntu akora, ariko tubyibutse nyuma agiye. Twibutse ko yari umugeni, nk'uko babivuze, nk'uko nanabivuze nimugoroba. Twe twagiye kugura iniforume y'iyi korari, ntago byari byagashira ukwezi tugiye gushaka igitambaro. Uwo tugiye kukigurira aratwicaza, aratubwira ati muzi ko korari yanyu harimo umugeni wihuse. Aratubwira ati yarabanje aratubwira ati mwegekeho turi mu isoko. Arakinga, ntitwari tuzi ko ari umurokore, ariko aratubwira ati nashaka kubabwirira ibanga ryanyu, korari yanyu irimo umugeni, mugende musenge iminsi 2. Ariko abitubwira amasengesho tuyarimo y'iminsi 2 tutari tubizi. Ntabwo ndi buvuga ibintu byinshi, nkurikije ukuntu twese dutinya urupfu. Alfonsina yari wa muntu ugerageza ubuzima bwe kubucunga, ariko nta muntu ushobora kurenza igihe cye Imana yamugeneye. Numva ntarambiranye, twarabanye, kandi iyi komite ntago yigeze ayigora, ntigeze agora korari. Navuze mu gihe cyo gusoza urugendo kwe, twamuhaye imirimo yo kuyobora famiye yo muri korari. Aratubwira ati ko mubona ndwaye, murashaka kugira ngo nice umurimo w'Imana? Turongera turamuhatiriza, aratubwira ati rwose nimundeke. Turamwihorera. Numva jewe nabwira famiye ye, nkabwira na famiye z'amakorari yararimo, nkababwira ngo nimukomere, tubuze intwari, ariko Imana idushoboze natwe tubashe gutwaranira ubwami, kuko aha hantu umuntu wese azahanyura. Imana ibaho umugisha, umuryango mukomere n'itorero mukomere. Murakoze cyane. Nasaba ko uko nagiye mvuga ko abantu bakurikirana bajye barangiza kuvuga abandi bahageze. Navuze ngo abantu barwaje Alfonsina kwa muganga guhera Betsaida, CHK, Masaka, tube turi kumwe hano muri uyu mwanya. Kubera ko tutabona umwanya wo kuvuga twese, twishakemo umuntu umwe avuge iminota itarenze 3, hanyuma twakire n'abandi. Iminota 2. Murakoze. Ngiye kuvuga ku bintu 2, kuko Alfonsina yari umubyeyi wacu. Sinzi ahantu murumuna wanjye ari, ariko mu gihe ndi kuvuga angireho. Alfonsina umunsi wa mbere yarwaye ni njye wamurayeho. Bigeze mu masaa 9 za nijoro mbona ararembye, nibwo nahamagaraga uriya murumuna we, ariko yarambwiye ngo ibye Imana irabizi. Ariko bakimara kumpamagara nararize cyane, binzamo. Agiye no kwinjira muri salle dope, nashatse buryo ki
abaganga bamugeraho twabonanye, nabwo twarabonanye, arambwira ngo Imana nishima kumucyura imujyane. Ubwo rero ikintu nari ngiye kubwira abavukanyi be, nk'uko bari bazi ko bafite umuvandimwe Kicukiro, abenshi baranzi kuko ibintu byose bya Rufonsina twabaga turi kumwe. Ubwo rero igikorwa bazajya bagira nk'uko bamuhamagaraga, bandebe bamenye bajye bambwira. Nicyo nari ngiye kubabwira, nabundi ngiye mbuze mukuru wanjye, mbuze umubyeyi, korari yanjye irabizi. Mwiriwe, nanjye ngiye kuvuga gato ku buhamya bwa Fufu. Fufu namurwajeho kwa muganga, njye Masaka nsimbura murumuna we wari warayeyo. Njye nagezeyo nka saa 9, nsanga ari mu byuma bimwongerera umwuka, ariko hashize umwanya umuganga ahita avuga ngo tumujyane bamucishe mu cyuma barebe niba nta kibazo afite mu gatuza. Tugezeyo bamaze kumucishamo, tuvuyeyo baravuga ngo ntibongere kumusubiza ku byuma bimwongerera umwuka, barabona nta kibazo. Turakomeza turagumana ijoro ryose turirirwana, ariko ku munsi wa 4, kubera nari nagiye ari ku wa 3, ku munsi wa 4 arambwira ngo ahita azamura indirimbo y'120 mu gushimisha, ivuga ngo mwishyura imbere y'Imana mfite umuntu mvugira, ni umukuru w'abatambyi, mpamya yuko izina ryanjye riri ku mutima we, ubwo mvugira nta mwanzi wamunyirukanaho. Arayiririmba, ndamufasha, turayirangiza. Tukirangiza arambaza ngo abaririmbyi ko badakomeje kuririmba. Ndamubwira ntabahari, ni njye nawe turi kuririmba twenyine. Aravuga ngo ubwo ntabwo mbeshya ta? Ntabwo nkubeshya, no kuri ni njyewe nawe. Hanyuma byageze nka nimugoroba, hari undi mwana wo kwa nyina wabo bari bohereje kugira ngo aze kunsimbura, mpita ntaha, ariko nkomeza kugenda nkurikirana amakuru ye. Kaninjire mu gato mu mwanya wo kwinjira muri sale yagombaga kumukoreramo operasiyo, nkibimenya iryo joro bwagiye gucya, numva umutima urandiye, mpamagara Rasheli. Imana imuhe umugisha, urangije kuvuga ndamubwira Rasheli, irukanye, ndabizi ko uba hafi ya Fufu cyane, ugenda umwegere mbere yuko yinjira muri sale, ubanze muganire umwatuze, basi tubashe kuzamenya n'ubuhamya bwe bwa nyuma. Ndashimira Imana rero yuko ubuhamya bwe bwagenze neza. Rasheli yahise ambwira ati nta kibazo, twabirangije, baganira neza. Imana ishimwe. Ngubwo buhamya bwa Fufu, Imana imuhe kuruhukira mu mahoro. Amen. Imana se twayihaye icyubahiro, mwokagira Imana. Urumva yaririmbanaga na Egidiya, ariko we akumva ari kumwe n'abandi baririmbyi. Katwakire mu makorode. Haleluya. Fufu wamuvuga bwacya bukira, yari umugeni. Fufu kuva tumenyanye twamenye 2017 duhuriye ahantu mu bukwe, ariko ndumva amagambo navuga kuri Fufu ari muri Yobu ibice 4 umurongo wa 3 kugeza ku wa 4. Umukozi w'Imana hansomere, Imana ibaha umugisha. Yobu ibice 4 3 kugeza kuri 4 haravuga ngo dore wigishaga benshi kandi wakomezaga amaboko atentebutse, amagambo yawe yaramiraga uwari ugiye kugwa, kandi wakomezaga amavi asukuma. Amen. Kugeza kuri 5 yasoje. Twakire. Haleluya. Fufu nkihagera rero nahageze ari ku wa 4, ko bambwiraga ngo umuntu uri kuhagera ntabwo ari kumumenya. Naramubaje ati ese wamenye? Arambwira ngo wamenye. Ese nitwa nde? Arambwira ngo uri Bucura. Avuga ati nese uri ndi Bucura ukwande? Ati wambwiye izina ryanjye. Arangije numva izina ryanjye bararivuze. None ndababwira ati none se wageze hano kwa kangahe? Ati ntabwo mbizi, ahubwo mpereza Bibiliya yanjye. Bibiliya yawe? Ndababwira ati Bibiliya tirambura amaso nyiguhereze. Arangije ati shanga uri kumbeshya wa mwana we. Ndabwira ati rambura amaso nguhereze Bibiliya yawe.
nange ati hoya tereka nisinzirire tumukanya turaje uyimpereza. Ubwo twaragumanye kuri uwo munsi urira bigeze ku mugoroba ariko wa kane arangije arambwira ati Bibiliya yanjye iri hehe? Ndavuga ati rambura amaso nyiguhereze. No ubwo ndamureka mbona ntago ari kurambura amaso ariko ndavuga ati ngo kanguka nguhereze icyo kurya. Arangije arakanguka arangije tereka tubanze dusenge. Arasenga arangije gusenga afata icyo kurya. Amaze gufata icyo kurya nuko barambwiye ati none se ko ndi kubona korari yansize tibite? Ndavuga ati saha ahantu uri ntago hazi? Arambwira ati hoya ati ntago mazi. Ndavuga ati ahangaha turi ni kwa muganga ati ntago turi kumwe na korari. Ubwo byageze mu masaha ya nijoro ngiye kumva numva araririmbye. Abarwaza twari kumwe baravuga ati Yesu we tuzi ko Rufose noneho yakize ati none ndi kumva ari kuririmba. Ubwo barakangutse barangije badufasha kuririmba. Bigeze mu masaha 7 ati murakoze ati narenze ko ndi njyenyine ariko burya ndi kumwe n'abandi. Nuko bumaze gucya mu gitondo nibwo yambwiye ariko kumbeshya ngo Bibiliya yanjye irahari kaba ntayibona uruhande rwanjye biti. Ndavuga ati Bibiliya yawe irahari nuko usinziriye tikangukanye kwereke. Ariko Rufosina akanga gukanguka. Ubwo rero twarakomezanyije. Ubwo hari kuwa kane bigeze kuwa gatandatu baduhanunza batandikira transferi yo kujya ahantu nimba ari kwa Midihi oya ntabwo kwa Midihiri. Ubwo arangi ubwo ni Midihiri. None harangije arambwira ati ndamubwira ati kanguka twitegure tujye kanguka twitegure tugende. Ati none se tugiye ko nari nzi kanga twicari muri korari kabandi mbona uri muri antuta ati tugiye. Ndavuga ati tugiye kwa muganga. Arangije arambwira ati hoya ati ndi kumwe n'abaririmbyi ntago nshaka kubasiga bonyine. Nuko ndangije arambwira ati hoya ntago turi kumwe n'abaririmbyi ariko mukanyura babona. Ubwo telefone yarasonaga akambwira ati wo muririmbyi uguhamagaye ninde? Ubwo nkahita mubaza izina nangiza nkamubwira ati mubwire ntarakoze. Ndavuga ngo ntamfashe dusenge ubundi Imana impamagare neza. Katwakire Dorokasi. Murakoze. Nitwa Dorokasi nkaba nakoranaga umurimo w'Imana na Alphonsine ntabwo tuzinanye igihe kirekire cyane ariko mu gihe gito twabanye yari inshuti nziza yari umujyanama mwiza turaturanye urugi ku rundi ariko sinagaga kumwumva. Hari igihe nagendaga kumusora nka saa 12 bikarinda bigera saa 4 tutaratandukana numva nkishaka kumwumva. Yari umujyanama mwiza yaba ari mu buzima busanzwe ndetse n'inama zo mu buryo bw'umwuka. Yari inshuti nziza yari intwari yagiraga ishyaka ryinshi ry'umurimo w'Imana. Yagiraga urukundo rukunda abantu bose nta muntu n'umwe arobanuye. Ntabwo nabona ukuntu mvuga Alphonsine ariko musura mu minsi ya nyuma namusuye ari ku cyumweru. Yari amaze iminsi 6 kwa muganga ariko ndibuka musura ko namubajije nti se uranyibuka? Arambwira ati ntabwo nkwibuka neza kubera ko yari arembye cyane ahubwo akambaza cyane ati abaririmbyi bameze bate? Umurimo w'Imana umeze gute? Ikintu cyamubaga ku mutima cyane yari umurimo w'Imana. Ambazaga ati se ba papa obe bari he ngo baze kunsezera? Papa Jiana nawe yaramumbajije na mama Jiana bicaye hano arambaza ati bari he ngo baze kunsezera? Ndababwira nti se fofo ntabwo Imana yakujyana aka kanya ngo abo bantu baze kugusezera gusa nzababwira baze bagusure. Ikintu cyamubaga ku mutima cyane cyari umurimo w'Imana. Yakundaga abantu b'Imana. Ikindi ntazibagirwa nuko ari we twakoranaga liste y'abantu tuzasura bo muri korari. Iyo liste agiye tutayisoje ababyeyi bose babyaraga muri korari twabashyiraga kuri liste ngo tuzabasure. Njye na Fofo umuntu wagiraga ibyago byose ni Fofo
wamugiragaho bwa mbere. Fofo yari umukozi w'Imana nubwo agiye adasoje, ariko Imana izanshoboze kuzagira ikirenge mu cya Fofo, Imana imuhe uruhuko ridashira. Harakoze Dorokasi, ni umukobwa nawe ugira ishyaka ry'ibyiza, ikivi azacyusa. Murakoze, ntago ntinda. Ngewe ikintu nshaka kuvuga kuri Fofo, mama kubera ko yabaga kure yacu. Fofo yabaye mama aho atarari, yarampangayikiraga akamenya niba nariye cyangwa ntariye, mu bushobozi buke yari afite akanyitaho. Yabaye hafi yanjye kuko njya no kubyaraniwe twari turi kumwe. Muri makeya, Mana wo mu ijuru mwakire. Nibyo nashakaga kuvuga. Koze Rusi, dusigaje umwe, mwihangane. Haleluya. Nitwa Tuyizere Josiane. Alfonsina yari masenge wanjye. Namugezeho se hashika kuwa kane bagiye kumubaga. Baratubwira ngo nidutegerereze hanze amasaha 6. Turangije turamutegereza. Amasaha 6 arashira, tubona ntabwo baramuzana. Turongera turihangana, bibaye isaha y'isa 9. Ubwo turategereza, turavuga utese ubu byagenze bite ko abandi bari kugenda nyuma ye bari guhita bagaruka. Bibaye isa 10 barahamagara avuga ngo umuntu urwaje Fofo naze. Tugenda twiruka n'abandi bamama bari bahari. Tugeze ku muryango baratubwira ngo bamaze kumubaga, ariko ntabwo arakanguka. Turakomeza twicara aho ngaho, babe baduhaye ubwicaro. Bibaye saa 11 barongera baraduhamagara, tugira ngo wenda hari noneho yakangutse baramuzanye. Arongera atubwira ngo ntarakanguka. Ubwo guhera ko kanya twese duta icyizere, turavuga se kari benshi bagiye nyuma yiwe, we akaba yagiye mbere yabo, byamugendekeye gute? Turongera turicara turategereza. Cyakoze bibaye isaa 2:02 barongera baraduhamagara. Mu kwihuta dukubitanira mu muryango bamusohora. Bamusohoye arimo bomboni. N'ubundi atarakanguka. Ubwo bamujyana mu ishambure, baramucomeka, hari ibyuma bamushyizeho byose. Ubwo ku munsi kwa 5 nibwo bamamagaye ngwino umurwayi wawe uzumurebe. Naranyarutse ndihuta, ngezeho nsanga yahindutse cyane. Uko namubonye bamukuye mu ibagiro siko namusanze aho ngaho. Nasanze yambyimbye ibice byose by'umubiri. Mbona ururimi rwe ruri hanze, ndavuga ati se uyu muntu ni muzima? Muganga arangije arambwira ngo Alfonsina ararembye cyane. Nasubiye inyuma, ubwo ku munsi we wa nyuma
ku cyumweru ku isaha y'isambiri, kuko ariyo masaha yari ayo gusura. Twagiye kumusura, tugezeho tubaza muganga, tese muganga umurwayi akeneye iki? Ati nta kintu akeneye. Turebye amata twari twatwaye dusanga aracyahari, potaje dusanga iracyahari yose. Turangije ubwo twaramwitegereje tureba ukuntu ameze, ariko njye narebye mu mashini yari iri imbere ye, kuko nabonaga abarwayi bandi yabaga harimo ubururu, njye mbona hari n'umutuku, harimo 0. Ariko yarasonaga cyane imashini ye cyane gusumba iz'abandi. Ubwo nahise ngiye nsohoka n'agahinda kenshi, kuko nabonaga n'ubundi uko umunsi uri kugenda wira ariko agenda ahinduka cyane. Ubwo narasohotse, bibaye 5:30 mbona anko wacu yamamagaye kuri telefone arambura. Ndangije nyifata telefone ngiye kumuhamagara, ahita ampamagara arambwira uti Jose tibite. Ndaje nawe ati ni byiza. Ntabwo muzi ko umurwayi mwe mufite yarupfuye. Ubwo ndangije numva ni inzozi, numva ataba avuye ku iyi si. Naranyarutse ndirukanka, ngezeho nsanga umuganga muriho. Ndangije nawe atarufosina ameze ati ngo byarangiye, ngo nabahamagaye ndababura kare, ariko mu by'ukuri ntiyigeze aduhamagara. Ubwo nuko Alfonsina Elimasenge wanjye yankundaga, buri gitondo yamamagaraga ati mwana wanjye waramutse ute? Namubwira uti naramutse neza. Namukundaga cyane kuko yangiraga inama kandi tukaganira tugaseka twishimye. Ntakaje umuntu w'agaciro cyane. Hangane, murakoze cyane abantu twafatanyije kurwaza mushiki wacu kugeza ku munota wa nyuma. Mwakwisubirira mu byicaro, Imana ibahe umugisha. Birasa naho amasaha aducitse, twagombye kuba ubu dusoje ndetse tumaze no gusezera, ariko ndashaka ko twihangana tukumva abantu babiri bonyine. Ndashaka ko twumva umuvugo wa mushiki wacu Leonsi, tugahita twakira umuyobozi w'umuryango. Umuvugo utari butware iminota irenze 3, tukakira umuyobozi w'umuryango Pasiteri akaza nawe akatubwira, hanyuma tugakomeza n'izindi gahunda. Fofo Imana imutuza heza, reka abatekinisiye bawudushyirireho tubashe kuwumva. Ntabwo uri bien structuré, ariko muri hangana kuko muri ibi bihe ntabwo biba byoroshye. Niba dushyirireho tuzaba kuri ya ngoma, tuzaba kuri ya ngoma, imibabaro ishize, tuzaba kuri ya ngoma. Wari mu rugendo rusanga umwami utwara abami bose, uwa bose umuhanga uruta abahanga, abahanga bo muri uru buhanga, umwami agutuza heza mukunzi.
Alphonsine wari uw'igikundiro muri twe twese, wari uw'urugwiro mu bakuru n'abatoya, wari muri kutubereye intangarugero mu mukunzi, none ugiye budasumbwa umukunzi wawe gutuza heza. Turavuga ibigwi byawe ntore ya Yesu, usariwe igihe abona ko ari iki ngiki, iki gihe twebwe twabonaga kituri hafi, ariko nyir'umuringa barahasesekaye, dutega amaboko kuko nta gisibye. Wari umukunzi wa benshi ibyo turabizi, wadukundaga uruzira uburyarya, nta rumamo rwakuranze muri twe twese, n'ikimenyimenyi wakoze iby'ubutwari, abari aha duhamya turi benshi. Alphonsine wabanye natwe mu murimo neza, wakoze ibinezeza natwe turanyurwa rwose, wabaye muri twuzira agakungu, ubana natwe ugira amakenga, none umwami nagutuza he heza. Sinashidikanya uri mu buturo bw'iyaguhanze, yashimye ko uva muri twe uyu munsi, yaguhanze gutamiriza urugori rwera, abamarayika bakwakirana impundu, utahe mubera bategereje uwera. Hari kuwa mbere mu kirengarenga, ubwo wigabaga ngo utaramire uwera, uwera wari mu byicaro bye byera, abona ko ukwiriye kumusanga wera, niko kuguhamagarira hera. Wakomereje kwa muganga ngo umusange wera, abaganga bakora ibyo babashije mu gihe cyabo, ariko uwera atega ubwuzu ngo umusange, nawe ntiwarushya uzuyaza ugira uti ndaje ngo tubana hera kuko unyejeje uwera. Reka nongere mbabwire banyagatenga, ibi byose biba tureba umunsi ku wundi, iyera ntihishishira ku karubanda rwose, ngo rubanda mube maso kuko yaje yeza, kandi iyo yaje akora icyo ashatse atazuyaje. Ni vuba aha twari aha duherekeje Jacqueline, twarimo twibaza ukurikira yemwe, nta wari uzi ko Alphonsine ari bugufi cyane, niyo mpamvu tuzirikana uru rugendo ko guhamagarwa kurebwa na buri wese. Alphagire reka mbagarukeho namwe, aho ngereye aha nabonye mudasiba ibyo murabizi, mama filimo yagiye muhari murabireba, gatonzeye ingoro ati mureke ntahi iwacu budasumbwa, Madorena turukumbuzi rubaye rwinshi, Bosco yari intwari murabyibuka cyane, byagera kuri Asteriya bibakarusho agenda tureba, haciye gato Esperance ati ntimusiga turajyana, ariko none Alphonsine agize ati sinsigara bakunda. Reka nzi wanyu goferu namwe murabizi, tuzingatira amateka y'abacu ntimugahumbye, mama Grace twabanye mu bucyacya, ibyo murabyibuka cyane, Mpambara nawe yari icyitegererezo muri twe twese, ejo bundi papa Grace agenda natwe tureba, Alphonsine abasanze iyo ngo bamarane irungu. Twebwe ubwacu turahamya ibyo twabonye, aba bantu mu minsi yabo bakoze ibikwiye, bagiye tukibafitiye urugwiro, kandi nimureke tugire umwete wo gukora ibikwiye kugira ngo tuzabane mu bwami bw'iyaduhanze. Abadiyakoni namwe reka mbibutse ngibi, mama Kibondo yari kumwe natwe agenda tureba, Mpambara agenda marabira murabyibuka cyane, papa Rora ati wacu si mwisi ati nanjye ndagiye, Bosco na papa Gasaro bafatana urunana tureba, none ninde ukurikiye yemwe? Twari mu bihe byiza, ibyo murabizi, ibi biba bibaye ngo tudasinzira tugenda, tube maso dutegereje twese bakundwa, umuremyi nawe ntiyatuza tukiri mu gahinda, aradukunda kandi yifuza kudukiza imibabaro yacu. Nabibutsaga ko tukiri mu rugendo, ejo bundi turakomeza kuko akitureba, umwami wacu yiyemeje kutumara intimba, aduha ubufasha muri uru rugendo, buri wese yirwaneho kuko turi mu rugendo. Reka ncutse kuko ari ntabajyana, Alphonsine abera bagutaramire wera, twari dukunze kugumana nawe rwose, ariko nyir'ubwami agutuza heza, twebwe tuzaza ibwami aho mutaramiye mwese. Yari mwene so muri Kristo Yesu, Leonce musabe Yesu. Arakoze Leonce, Mana imuha umugisha, watwibukije byinshi twagiye turebesha amaso yacu,
ariko nanjye nasanze Yesu azi kurobanura abo atwara, pasiteri arimo aza azi kurobanura ibisarurwa byeze. Nasanze ari umuhanga cyane, yakundaga guca umugani w'abahinzi, ariko ashobora kuba nawe ari umuhinzi w'umuhanga. Iyo ageze mu murima we amenya kureba igisarurwa cyeze. Iyo turi kumwe n'umuntu arimo akora bisanzwe tuba tubona ari ibisanzwe, ariko yamaze kugenda, iyo dusubije amaso inyuma dusanga yari umuntu udasanzwe. Ko niko twese turi gutekereza Alfonsina, intwari yacu kandi intwari ya Kristo yaguye ku rugamba rw'umurimo w'Imana. Munyemerere twakire pasiteri, umukuru w'umuryango, tugana ku musozo w'iyi gahunda yo gutanga ubuhamya. Murakoze, nta byinshi nza kuvuga, ariko kugira ngo mbabwire Nyirasinamenye Alphonsine yabyawe na Kaboyi Radisirasi na Mukabaziga Dafroza, akaba ari we mushiki wanjye, yari mushiki wanjye, ariko akaba ari we nawe wari imfura iwacu. Rero Alphonsine yavukanye n'abana 9, umwe arigendera, none nawe aragiye, sigara abana 7. Muri ayo mateka ya Alphonsine, kuko yari umwana wa 2, murumva abo bana bose bari begeranye. Imfura yari umuhungu, ni umuhungu, arahari, aranashatse. Uyu mwana umaze kuvuga aha witwa Josiane nuwe, akaba mwisenyene za Alphonsine. Reka nsabe Boniface ahaguruke. Boniface ahaguruka. Na Hakizimana haguruka. Hakizimana arahari. Reka nsabe abavukanyi ba Alphonsine bahari bamuhaguruke. Haraburamo umwe, sinzi aho agiye. Ubu rero imfura n'uyu nguyu, akaba ari we Alphonsine yakurikiraga. Aba bana bose rero bose baciye mu mugongo wa Alphonsine, arabaheka. Mbese uretse musaza we mukuru, ariko abandi bose baciye mu mugongo wa Alphonsine. Yavutse 1977. Imwicare. Avukira ubu ni mu karere ka Rutsiro, kera hari muri Kayove. Ni naho yize amashuri abanza. Aho rero kubera izo nshingano zose ntabwo yabashije kwiga ngo akomeze cyane, kubera inshingano yari afite. Mama we aritahira, atashye noneho urumva habanjeho uburwayi. Uyu mwana akomeza ari gatoya, ariko kakarira abana, akomeza izo nshingano. Noneho mama we yitahiye, akomeza izo nshingano. Na hano hari n'abandi, na ba nyina wabo barahari. Ariko icyo nshatse kuvuga kuri Alphonsine,
ejo bundi arembye nabwiye abashumba banjye tubana muri paruwasi mumfashe mu nsengere nizeye ko amasengesho ndumva mbyizeye kuko hari ikintu cyatumaga numva amasengesho yafasha gufata rufosina. Abo tumaranye iminsi narababwiye ko nabonye mbona uruzi ruza ngiye kumufata arancika, ariko ndavuga ngo menya ari uko maze iminsi mbitekereza, ariko yaragiye. Rero impamvu hari igihe ubona igiti cyeze neza ukavuga uti yaba cyari gikomeje kikagumaha, nuko Rufosina yarageze aho yeza imbuto aciye muri iyo mibabaro yose. Nababwiye ko twageze agera mu gihe cyo kwezwa, akajyaza tukicarana nuko akavuga ngo ntawamenya ejo ntabwo ari ahacu, tukicarana na madamu bakaganira, ntacyo waba unyibukaho kandi ni muri covid, ati ntacyo waba untekerezaho, ntacyo nanjye ntacyo. Okay, nuko Arufosina yera imbuto ziraryoha, ziraturyohera ku buryo tutumvaga aho ageze yagenda, tukumva hari ibintu tumwifuriza Imana yamukorera yamugezaho, bituma niyambaza abashumba ntwerere amasengesho, ariko Imana yamukunze kuturuta. Nkabashimira, ariko ntaragera aho mu gushima, reka mbabwire umuntu ukora wese, murumva aho hantu abo twari kumwe nababwiye ukuntu naje kubwiriza hano nkajyayo, ariko nagera akambwira ati njira hano muri geto yanjye, nkavuga nti aba bantu ntibaza kugira bati wa mwigisha hano tubonye yinjira kwa Fufu, ariko tukaganira ntibubaye, uretse nkabanza gusobanurira abantu ngo baze kumenya isano mfitanye na Rufosina, batagira bati dore wa mwigisha watwigishije araseseye nyine, wumva yari ariko nababwiye ukuntu yakundaga umurimo w'Imana, kugeza ubwo dufashe umwanzuro wo kubwira ngo vaha ku muhanda, kudodera aha ku muhanda ugiye mu mujyi. Aragenda agezeyo arambwira ati nta mafaranga ahari, ariko ntibigiye kuzatuma umurimo w'Imana upfa. Kandi yafataga icyemezo ari seriyeze ku buryo utabwira uti akaba yagifashe. Nuko haragaruka nanjye kubabwira ngo rero muri ubu buzima yabayemo hano hari abantu benshi bagiye babana, nahoze mbitekerezaho, turicara ndetse n'umuryango turavuga tuti kuko nk'ubu ushobora kuza nkubwira nti mpa amafaranga, urumva yadodaga yacuruzaga ibyo bitenge akadoderamo abantu, ariko turagira ngo kugira ngo ntuzagire ipfunwe ryo kuvuga ngo hari amafaranga yanjye yari afite, ni ukuri tuzagerageza uzansange. Ndi umupasitoro nyobora hariya itorero rya Gitega muri paruwasi ya Muhima, uzansange tuganire. Ntabwo nkubwiye ngo hagurukira hano, ndabizi ntiwahaguruka wenda uramutse uhari, uzaze tuganire icyo kibazo tuzagikemure. Ako ni kamwe. Ikindi cyo nkibaziho muri abantu, nkurikije uko mwabanye na Rufosina, ngewe se navuga ngo hari icyo mufite, hari ideni mumufitiye? Oya, nzi ko ahubwo mwamufashije muramurera, ahubwo twe turavuga ngo habaye hari iryo deni muzatubwire. Ntekereje iri torero rya Gatenga, ntekereza korari Alfajiri, korari Goferu, ukuntu mwareza Rufosina, niho numvise aya magambo y'umusamariya w'umunyembabazi ngo waciye ku muntu bakomerekeje, ngo abona nta batamugiriye imbabazi, ngo ava ku ndogobe ye amwomora ibikomere, ngo arangije ngo amujyana mu icumbi ry'abashyitsi, ngo azana idenariyo ebyiri.
nagereranyije n'ijambo ry'Imana, isezerano rya kera n'isezerano rishya, ngo arihereza abarwaza. Turabashimira ko mwabaye abarwaza ba Alfonsina. Ngo arababwira ngo nimundwarize uyu murwayi, ibizarenga kuri izi denariyo ebyiri nzabibitura ngarutse. Nshatse kubabwira ngo ibirenze ku ijambo ry'Imana mwamureresheje itorero rya Gatenga, Goferu, Alfajiri, ibirenzeho mwakoze ni byinshi. Imana yo mu ijuru izabibitura Yesu agarutse. Imana ibahe umugisha. Nari ngiye kubabwira ko dushoje tukaba twerekeje hariya mu Busanza aho tugiye kubika umubiri we. Turerekeza ku modoka, nyuma yo gusezererwa turerekeza ku modoka bamaze kudusengera. Noneho turaza gusaba abantu twabonye ari abafite imodoka muze kudufasha n'ubundi, nk'uko nabibonye, nk'uko umuco w'Abanyarwanda uriho gutabara nta usiga undi ku nzira. Numva rero nagarukira aha, ariko ngasoza mbasaba kugira ngo ubu bumwe twabonye hagati yo muri aya makorari muri iri torero kuri Alfonsine buzakomeze ntibucikira aha. Murozi uyu muryango Berena haguruka. Uyu ni wa mwana duherutse kujya gushyingira duhuriye i Muhanga. Ariko icara, niba hariho ibintu Alfonsine yagiraga, yafashe inshingano z'ababyeyi. Urumva yazihereye kera ari umwana. Igihe umwana agiye gushyingirwa tubwira ati tugiye gushyingira umwana, natwe twaba turangaye umuntu wese akamukangura. Ejo bundi nibwo yatubwiye ati mfite umwenda wo kujya gusura umwana nashyingiye. Nibwo twaganiriye ndabwira nti ntacyo, bitegure n'umuryango n'abavandimwe, nanjye nzashaka agafanta, hanyuma niyo ntaboneka muzagenda musure umwana. Ndashimira Imana ko mu bintu byari bimuhangayikishije umwenda yari afite cyane wo gusura uyu mwana, akaba yaramusuye. Rero ntibigarukira aha, dukomeze dusengerane kandi dusengere kuzagerayo amahoro. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Numva rero n'ubundi umuyobozi aradufasha kugira ngo badusengere dusezere tugana ku modoka. Karibu. Murakoze cyane abamaze gutanga ubuhamya n'umukuru w'umuryango. Yesu amuhe umugisha. Natwe Mana udushoboze kurwana intambara nziza yo kwizera, tuzasiga inkuru nziza muri iyi si, tuzasohora iwawe amahoro, tuzasohora iwawe amahoro. Udushoboze natwe Mana udushoboze kurwana intambara nziza yo kwizera, tuzasiga inkuru nziza muri, tuzasohora iwawe
cyane mwicarire reka twinjire mu mwanya mwiza aho twakira mushumba tera intambwe yigira hano hafi kugira ngo nawe turamwishimiye kandi adufashe komeza kwihanganisha abantu bose bari hano Imana imuhereze umugisha Mwisirera mwisi ndumushyitsi sinza ihoramo ahubwo ndi mu rugendo rujya namwijuru Mwisirera mwisi ndumushyitsi
cyane mwicarire. Reka twinjire mu mwanya mwiza aho twakira mushumba tera intambwe yigira hano hafi kugira ngo nawe turamwishimiye kandi adufashe komeza kwihanganisha abantu bose bari hano. Imana imuhereze umugisha. Mwisi rero mwisi ndumushyitsi sinza ihoramo ahubwo ndi mu rugendo rujya namwijuru. Mwisi rero mwisi ndumushyitsi sinza ihoramo ahubwo ndi mu rugendo rujya namwijuru. Urugo rw'Imana ajya runyereka rura narunyegereye arubishurira bituma